kwerekana abaguriragamo arababwira ati haranditswe ngo inzu yanjye izaba iyo gusengerwamo ariko mwe mwayihinduye isenga ry'abambuzi. Haleluya. Yinjira mu rusengero atangira kwirukana abaruguriragamo arababwira ati handitswe ngo inzu yanjye izaba iyo gusengerwamo ariko mwebwe mwayihinduye isenga ry'abambuzi. Amen. Uyu ni Yesu Kristo ubwo arimo agenda ageze mu rusengero, rusengero rw'Imana, rusengero rwari muri Yerusalemu, ngo agezemo yinjiyemo asanga barimo baracururizamo ibintu bitandukanye. Ajemo ngo haranditswe ngo inzu yanjye izabe iyo gusengerwamo ariko mwebwe mwagize isenga ry'abambuzi. Aba bantu ubwo babaga bari mu rusengero bagurishagamo ibyo bashatse byose, aragurishaga intama, aragurishaga ihene, aragurishaga inka, aragurishaga ingurube, aragurishaga ibintu bibi byinshi bitandukanye, ibyiza n'ibi bivangiyemo muri urwo rusengero. Hanyuma arabwira ngo ariko ibi bintu muri gukora ntago ari byo, iyi mibereho muri kubona ntago ari yo, ibintu muri gukora ntago ari byo, ahubwo handitswe ngo inzu yanjye izaba iyo gusengerwamo ngo ariko mwebweho mwayihinduriye umugambi w'icyo nayubakiye cyangwa se icyo Imana yemeye ko yubakirwamo ngo mwayihinduye isenga ry'abambuzi. Isenga ry'abambuzi rya isenga, ubundi isenga ni nk'umwobo cyangwa se umwobo uri mu rutare. Akenshi na kenshi isenga yabaga ari ahantu impyisi zihisha cyangwa se ariko mu mwobo nicyo bita isenga, umwobo w'impyisi. Ariko n'abambuzi bakagira isenga ryabo aho bihishaga babika ibyo bambuye. Arangije avuga ngo inzu yanjye njyewe ubwanjye njya kuyubaka, njyewe ubwanjye njya kukurema, njyewe ubwanjye njya kugushyira muri isi, nagushyiremo kugira ngo ugenderwemo n'imigambi yanjye, ukuremo n'imigambi yanjye. Ariko umunsi wa none mwayihinduye isenga ry'abambuzi. Ndagira ngo nkubwire inzu y'Imana nshuti yanjye, ijambo ry'Imana rivuga ngo ingingo zacu, imibiri yacu ni isengero z'umwuka w'Imana. Imitima yacu, imibiri yacu ni isengero z'umwuka w'Imana ubarizwa muri twebwe. Haleluya. Kristo rero igihe yinjiye muri rusengero yashaka kutwereka igishushanyo cy'imibereho yacu, igishushanyo cy'umubereho y'abantu b'iki gihe, igishushanyo cy'imibereho y'abantu batarakira Kristo, igishushanyo cy'imibereho y'abantu batashaka kumvira umwuka w'Imana. Baguriragamo ibintu bitandukanye, ni hahandi usanga umuntu wari ukwiye kubakorera Imana, wari ukwiye kubayumvira Imana, iwe mu mutima wiwe huzuyemo inzangano, huzuyemo ububeshyi, huzuyemo ubugambanyi, huzuyemo guteranya, huzuyemo uburyarya. Uburyarya, kwereka umuntu kumwishimiye kandi utamwishimiye, kwereka umuntu kumwubaha kandi utamwubaha, kwereka umuntu kumwumva kandi utamwumva, kuvuga neza umuntu ahari yagenda ukamuvuga nabi, kuvuga neza umuntu, kwereka umuntu kumwumva ariko ukavuga ngo oya, ariko uriya ntago ngiye mwemera, ngo mwemera. Bagushima umuntu ahari ariko yasohoka ukamugaya. Ariko si cyo Imana yarakuremeye kugira ngo ukore, yakuremeye kugira ngo uvuge Imana neza n'abantu bayo neza, kugambirira neza, kugira imigambi myiza. Niba ubonye ikintu kitagenda ukakivugira nyiracyo akagihindura atari kukibwira abantu. Yesu yinjiramo yasanze neza neza uko ibintu byagenwe atari ko bigenda. Iyo ufite Yesu mu mutima wawe, muri wowe aba uburu rusengero rwiwe, ubura ahantu atura, yarangiza yamara kuhatura akajya agaba amahoro aturutse muri wowe, akajya agaba ineza iturutse muri wowe, akajya agaba umutekano uturutse muri wowe, akajya agaba Yesu yaravuze ngo nimugira unywe ku mazi y'ubugingo ntanga akanyakira, ngo nawe imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Kuko gutunga Kristo, kugira Imana muri wowe, niko kugira kuba urusengero rw'Uwiteka nk'uko bikwiriye. Kugira Kristo muri wowe, kwemera umwuka w'Imana akakuyobora, kwemera umwuka w'Imana akagukoresha, kwemera umwuka w'Imana ibyo umwuka w'Imana ushaka akaba ari byo ukora. Aho ngaho nibwo wowe ubaye urusengero neza neza Kristo. Ariko niuramuka wiyumvishijemo ko Kristo atakugenga, nagusaba ngo nawe umwemerere yinjiremo, yirukane ibiri kugurirwa mu mutima wawe. Abantu bashobora kuba baraguhemukiye ari benshi, abantu baragukorera amakosa ari benshi, abantu barakubabaje ari benshi. Uyu munsi ukaba utunze inzika, ukaba utunze amamoro, uguhambamo abantu. Uyu nguyu asa nk'uwapfuye mu maso yanjye, uriya asa nk'uwapfuye mu maso yanjye, uyu simubara nk'uriho, uriya mubara nk'udahari, uriya simubona nk'umuntu w'umumaro, uriya nta kintu yamarira, uriya nta kintu. Wafashe abantu wagiye ubashyira mu byiciro bitandukanye, ubashyira ahantu urabashyingura, umaze kubashyingura ucumbaho n'imisaraba ariko mu mutima wawe. Yesu yinjiye mu mutima wawe asanga yinjiyemo yumva haranuka, ntabwo wahumura, ntabwo yabamo. Icyakora ni ukwirukana ibyo ngibyo birimo, ariko ni ngombwa ngo nawe ubimwemerere, inshuti yanjye. Iyi mibiri yacu
ingingo zacu za Kristo nizo gukoresha mu mugambi w'Imana icyakureme ndagira ngo umusomone wongere wicare witekereze uvuye ngo kukindiho kuki arantu bapfuye nka magihumeka ese niki nkuriye gukora kugira ngo Imana yandemye nayo imbone mu musaruro ese sinkuriye kubabarira bari abampemukiye ese nibwo bampemukiye nge nange mbishyure guhemuka n'ubundi ni ahandi bari abantu barasa nk'abanye ugiye umuntu akugiriye nabi ukamwitura inabi uburi mu butware bw'abantu bagukoreye ikintu bwa mbere kuko abasa nk'ukuyoboye abasa nk'umutware kuri wowe ni ukuvuga ngo kwemera Satani akaba ari uzajya uguha imitekerereze n'ibikorere ni ukuvuga ngo ubuyobowe na Satani ariko uretse umwuka w'Imana akaba muri wowe uyobowe n'umwuka w'Imana we yinjiye mu rusengero atangira kwirukana ndagira ngo umusonone ureke Kristo yinjiye mu rusengero rwabo yirukane yirukana ibintu biri mu mutima wawe uzi ko atari byiza nshuti yanjye ntabwo ari ngombwa ko turondorana tubwirane ngo mbonye iki kitagenda ubu bizi neza umutima urakumvishwa kubwira uti ibi bintu ntabwo bimeze neza reka wirukane biriya byose bitagenda wirukane inzangano wirukane ubugome wirukane bya bindi byose bituma wumva umwuka w'Imana atagusaba ngo akuzuremo hari umwuka w'Imana ageze ariko ukumva ari ahantu atari kugera ukumva ari revo mbere wageragaho mu mwuka utakigeraho uyu munsi nuko hari ibindi bintu uri kugurisha mu rusengero rw'Uwiteka bitari byo wagenewe kugurisha reka twemere ko uri umucuruzi ariko ukwiye gucuruza neza gucuruza umudendezo gutanga amahoro mu bantu guha abantu ibyiringiro guhagara abantu bakajya bakonamo umuntu baramutse babuze ijambo ryawe uvuga ry'ingirakamaro baba babuze ikintu gikomeye bamutse babuze hari umuntu ugera ahantu abantu bababaye bagaseka icyo gihe niba bakubuze yudahari abantu baba bacecetse batuje nawe rero nshuti yange ndakubwira ngo kugira ngo urusenye ngo Yesu asanze barimo baguriramo atangira kwirukana aba ngo haranditswe ngo ikintu cyose cyanditswe n'Uwiteka ntabwo kizigera gikunda kugeza uyu munsi wa none kugeza isi irangiye wera utuvugana no guhera igihe abandi babivugiye kugeza isi irangiye icyo Uwiteka ashaka ko kiba cyiza n'icyari cyiza n'icyo avuga ko ari kimwe icyo kiba ari kimwe nawe rero nshuti yanjye mba ari cyo wita kibi ikimana yita kibi kiyita kibi icyo yita cyiza icyo yita cyiza ntukareba abantu bavuga ngo uriya nsi n'abana nawe uriya ni muremure cyane uriya ni mugufi cyane uriya ameze gutya uriya uko umuntu ari kose umenye yuko ari urusengero rw'Imana kugurira rero mibi idafite umumaro ni igihe ufashe wa muntu ukamuhindura uko atakwiye kuba ari ngo baguriragamo ibintu bitandukanye ingurube iki ihene intama iki ibyo ni nk'uko ukundi witeranyirizaho imico myinshi itandukanye ugabyuka mu gitondo ugambirira gukora ibintu bitari byiza akujya kugambira uvuga uti uyu munsi wa none ndumva ndibuze kugira neza abantu bangahe uyu munsi wa none ndumva ndibuze kuganiriza abantu amagambo meza magana gutya uyu munsi wa none ndumva abantu bari bumbone umunsi ndiburaremo agatima nta magambo y'amaganya ndibuvuge uyu munsi ndavuga amagambo y'inkomezi imana nayo iyibonye urimo urakora icyo ishaka ikongerera imbaraga ariko na Satani yabonye uri gukora ibyo ashaka nawe akongerera imbaraga buri uwo wakinguriye niwe winjira ariko Kristo avuga ngo inzu y'Imana yo ntabwo ariyo kwinjizwamo Satani ntabwo ariyo kwinjizamo urugomo ntabwo ariyo kwinjizamo ubugome ntabwo ariyo kwinjizamo inzangano ntabwo ariyo kwinjizamo bya bindi abantu bibwira bashingira bavuga ati njyewe kuba ndi uyu ndi iki uko meze nka ndi uyu uko meze gutya usanga hari ibintu ushingira wumva yuko biguhindura umuntu ukomeye ibyo ngibyo ntabwo aribyo biguhindura umuntu ukomeye gukomera kwa gushingiye ku mbaraga z'Imana ziri mu mubiri ari naryo ari na imbaraga z'Imana ziri muri wowe ari nako gukomera kwayo ari nako kugira neza kwayo Imana iguhe umugisha rero ndashoje ariko uyu munsi none uhinduke umunsi none uhindure imyumvire umunsi none ureke Imana ikora icyo ishaka gukora mu mutima wawe inzu yayo ibi yo gusengerwamo ntibisenge by'abaguzi ku giti cyawe Imana iguhe umugisha cyo gusaba gukora sharinge wa subscribe na like na comment muri ijambo ry'Imana tuba twaganiriye kugira ngo ukubwije nuko bukeye ukomeze kugenda tugera aho Imana ishaka Shalom, ndabakunda cyane, Imana ikomeze kumugisha.